Sobanukirwa isoko y'ubwiru bwahishuwe, umenye byinshi bitavuzwe biri kujya byavugwa byahindura ubuzima bwawe. Shalom, shalom, shalom. Izina rye ryiza ribamara imibabaro, rikabatinyura, ribamara imibabaro, rikabatinyura. Iyo ngabo yanjye nziza ihora inkingira, n'urutare nubakaho inzu yanjye, n'urutare nubakaho inzu yanjye. Abasuje bene da ko mwatinze kuza mu materaniro, byagenze bite n'uwo munsi? Akavura kazindutse. Yawe muyobozi ntabwo yari yabahituye se? Nabahituye, ariko urabona harimo ababa bagitunganya abana, abariho n'ababyeyi, birumvikana. Imana ishimwe rero ko mugeze hano kandi Imana ikaba ibashoboje. Reka tubanze dushime Imana itumye mugera hano. Turagushimiye Uwiteka, abwo icyubahiro ushobora byose. Aya masaha iri teraniro ry'aka kanya bageze hano, nyemerera kugira ngo ugumye kubishimirwa kuko wabarinde mu mayira ataramwe. Reka amateraniro yacu rero aba yera kandi aba yaguhesha icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen. Reka nsabe umuyobozi wa gahunda yegereye hino ahasigaye kugira ngo abashe kutuyobora muri gahunda zitandukanye, ariko abanze adushinganishe ndetse anatwereke umurongo tugenderaho kugira ngo bibe byiza, kandi umwanya ni uwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana yacu mu icyubahiro. Ntabwo icyubahiro gikwiye. Reka tubanze turirimbe umuririmbyi wa 28 mu gakiza. Iyo turangiza turashimira Imana iduhuje tuvuye ku misozi itandukanye. Nyuma yaho rero nitumara gushimira Imana, ndongera ijambo risubirane umuyobozi mukuru warimpaye. Murakoze. Reka tuhaguruke twizere. Twarabatuwe rwose rwose Umwami wacu Yesu, twigisha ijambo rye rizima mu mbaraga z'umwuka, cyo dukomeze tugende, Haleluya, dutsinde ibigeragezo, turwane intambara twizeye, twihanganire byose, dukomeze tugende, dutsinde ibigeragezo, turwane intambara twizeye, twihanganire byose, turabasirikare. Haleluya, twagende mu maraso Umwami wacu, Umwami wacu Yesu Kristo, nawe muyobozi, kubw'imbaraga ze dufite, tuzabaho no mu rupfu, dukomeze dushyire imbere, dushimire Ihoraho, dukomeze tugende, dutsinde ibigeragezo, turwane intambara. Haleluya cyane, twihanganire byose, dufite ubutwari, dufite ubushobozi, iyo twizeye, iyo twizeye amagambo kuko yayatubwiye, umusaraba haturu iriba rimara inyota, wahanywereye amazi meza cyane, amazi. Eyeyeye ku musaraba. Yadusezeranije. Ndimo ndabyumva la testa kuveze elesta naziziva da imivo nozikide sta Yadusezeranije. Turakumva papa. Hatiye mu bwoko bwanjye, hatiye mu bwoko bwanjye, hatiri mwumva uko nyir'ijuru arimo avugana namwe. Ranse kiridigo tutarabayashayine ranse grive dote sansane niyo kuba Uwiteka arababwira ngo yemwe bwoko bwanjye, hati ndimo ndanezerwa. Tutarabaramenia yasimara kirima yasirera bobayi utakayabayashayine. Uwiteka arababwira ngo ubutumwa muvuga nimureke bwumvikane. Nyiribihe arababwira ngo uzanga kumpamiriza imbere ya data, nanjye ntabwo nzamuhamiriza. Ransekiridigo tutayabayashayini ransekidrevo ayisansamameniyo kwarabo hahirwa abagendera mu mucyo wa ritekerabarameniya nini maragrive dostayini sansamameniyo kwarabo utakayabayashayini ransekidrevo ayitutayirimo. Uwiteka arababwira ngo ransemenishayini harababameniyanse kidrevo kwarabo. Uwiteka aravuga ngo ariko nibasiye abarozi n'abasinzi kandi nibasiye abasambanyi watokeriyoboya hayininije simona krayisiyerabo utakarababameniyase abariganya watokeriyoboya ninije simona krabayisiyerabo ransekidrevo sasamameniyo kwarabo abaryigoza abandi ransekidrevo ayirasemerishayini harabarakirabayasire raseme ayisasamameniyo kwarabo utakarabarameni. Amina. Uwiteka arabwira ubwoko bw'uti amina, ati yemwe bana banjye, ati n'abanezerewe watokeriyoboya ayininije simore atariko nibasiye ababeshyi, ati nibasiye abasambanyi n'abarozi otokeriyoboya mora grive dotoyine sayini gome harabarakira bayasire atariko harahirwa abari muri njye bakibariza inkuru. Yego. Mavuta, mavuta, imbaraga, mavuta. Ransekidrego ayitutayinemo harabarakira bayasire ransemeri harahirwa abatujije na mugambi bwa data. Kandi nyiringabo arababwira ngo yemwe yemwe barushana baremerewe, ati nimunyegere yemwe, ati baruhura imitwaro yanjye. Nyiringabo arababwira ngo amina ransekidrebayidetayini sansamamene kwarabahaye. Uwiteka arababwira ngo ntawe uzazangana ngo nanjye muterera. Ratikarabameni nini baragribe gatayini sansamamene kwarabahaye. Nyiri arababwira ngo nukuri ndatambutse kandi ndatambutse ndakubuye yamwe, ati nubwo abashi babyumva bakabigira ibikino, atariko abashi babonye akaga. Tumeni controle de tirigo. Iransemene shayini harabarakirwa yasire ransemene. Amina. Nyibirababwira ngo benshi baravuga ngo ariko byahoze, atariko haragobanya mu kirya nino. Kandi nyiringa arababwira ngo abakozi banje baravuga, bavuga mukabahindura abasazi. Ransekirevo ayetutayine mora. Kirma yasire ransemene. Shayini gabera tumeniyanse. Uwiteka arababwira ngo harahirwa uwumva imiburo y'Uwiteka. Ukurikiza imiburo y'Uwiteka warahirwa. Amina. Tuwazaraga ubwami bwo mu gihugu. Amina. Atazaraga ubwami bwo mu ijuru yemwe. Ranse kiri divayi tutayirimo. Ati kandi uzakora ibyo nshaka. Amina. Ati ni ukuri ni ukuri. Ati nzamugeza mu bwami bwa Data. Ranse kiri divayi ranse meni. Mavuta imbaraga, mavuta imbaraga. Ati mwana wanjye Dawidi. Kumva papa. Rosameni yojesimora krema yesire utakarabara beneshayine harabarakirire bayimora. Uwiteka arababwira ngo nibyo bibabera icyigisho. Haleluya. Itumeri controle de tiribaye ayirasabire mandarasesewa. Ati nta na kimwe abana b'abantu bazegera bireguza ntawe uzavuga ko atumviwe. Nahagaze mu biti ndavuga, mpagarara ku misozi ndavuga. Otokereye bayani ni mora grive de tayire shayirigonda. Arabarakira bayasire rasemeni chance. Harabumana muri yansa soma de tayire mene grive. Nyiringa barakubwira ngo inkoni y'ubutwara naguhaye ntabwo ari iy'ubusa. Ndakumva ndakumva. Rita karabara beni controle de terre bayirasemeni shayire. Hati hari benshi Mana uri muri kuzahura mu byaha otokariyoboya ayini baragrive kumana yabaye shayini rasa kidraba idayini sose ati rabashi bagira ngo ni iby'indamu ratu tumeni controle de terre ayirasa grive manda harasese. Amin. Ariko nyirije arakubwira ngo atokariyoboya ayini baragrive shayini shayini. Amin. Ati yarayirwumvira. Amin. Ati ntago ratu tumeni controle de terre aye shayini gomera sekida tutakaya baya shayini sasa bene yakwara bapaye Uwiteka arakubwira ngo rakubika ikamba ry'ubugingo. Ndabishimiye papa, wabwe icyubahiro. Ratu tumeni controle de tiribo ayirasamene shansama ati zakwambika amapeta mwana wa ngo yewe atira amahanga yose azabimenya ko nayakwa. Haleluya, ndabyakiriye ndabyakiriye. Shayini gomera sekiri divaye tutayabaya sasoma nani yakora bapaye. Uwiteka arababwira ngo yewe namwe muri mwe mubyumva n'abatabyumva bose. Amina. Muzaba abagabo bakubira. Uwiteka arababwira ngo muzabaho mu mudendezo. Ati nubwo muri koni isi iri kwicara ihindukira, ati uko bwije nuko bukeye. Amina rasemeniya jesimora kriba yasirere bapaye. Uwiteka arababwira ngo abanjye mbarihishe imvura igiye. Haleluya. Bahishe bahishe bashyire mu bwugamo bwawe. Ezekiyeli 9:1 ikimenyetso cyo mu ruhanga. Ati mwana wanjye muyobozi otokeriye abayanini moragiribezestayine. Uwiteka arakubwira ati ibyawe byose ndabizi. Rantutumeni controle de tiribo iransegive mandaroze iri birakubwira ngo nta rubanza nzagirana nawe. Amin. Rantutumeni controle de tiribo iransamira shayine arabarakira yasire ransemere. Uwiteka arakubwira ngo ahari insuzuguro aho ni kwa bose. Yego. Ritekera barameni controle de tiribo iransamira shayine arabarakira yasire haravugumana meniyanse. Ati yanja kwamamaza ati amahanga yose aravuga niko nyireje aravugana. Wageze kwa Bidodo mu biremera bazi ngo bagiye kumwicisha isambu, ariko arimukiza ariryo jambo ryawe. Ati bana banjye Turakumva papa. ati nzabatungisha umutsima ronse meni ya controle de terre baye ati batungisha amata adafunze. Yego. Amen. Ati kandi nyiringa barababwira ngo ni ukuri ni ukuri abanyemerera nkajyanana nabo. Amen. Nyiringa barababwira ngo nzabana namwe mu bwami bwo mu ijuru. Kandi nyiribera barababwira ngo ransemeni controle de terre baye. Kaya bayasi kamara griveda sayini sanso. Mere yakora se kidrera fayimo. Amen. Uwiteka arababwira ngo nzabahindishe akababaro kubanyemerera. Byakire data. Lansemeni shayini. Arabara kidrera bayide sayini shayini. Arababa meni yanse kidrera sanso meni yakora papa. Benshi mwakiriwe mu maso. Ronse meni controle de tiribahe. Uwiteka arababwira ngo ngiye gusiga no kunogereza. Yego. Ati kandi abarize nje kubahanagura amarira. Lantutumeni controle de tiribahe ransemeni shayini. Arabara kiro yasire ransemeni shayini go. Ati narebye ku buranga cyangwa ngo ndebe igihagararo gihera. Ati ni ku Uwiteka Nyiringabo avugana nawe. Lantutumeni controle de tiribahe. Arabara kiro yasire ransemeni. Uwiteka arababwira ngo ni ukuri ni ukuri. Nagiraga mbamenyeshe ko nari ndi kumwe nawe mu bikorwa byawe. Byakire data. Amen. Ati ni nyir'ijuru avuganaga nabo. Amahoro abane namwe. Kandi nyir'ijuru arababwira ngo ni ukuri ni ukuri. Ntabwo mbasize nk'ifuku Sharabara bayasire ransemeni. Ayi controle de tiribo. Utayiri maraka bayasire ransemeni shayi. Ati buri wese ndi gusinya imbere y'izina rye. Yego. Oh, Haleluya. Hey! Oh, rabara meni shayi. Gustavo Endivo, Dusinyire. Hati amina loteri yemeni ya contrade iribo ransemeni chance mora arakuvumana meni yanse sansoma dota inigrive hati mwana wanjye Dawidi Ndakumva mwana papa. wanjye Dawidi Karame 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 karame. amina Ndakumva. hati nyiringa barakubwira ngo ngusinye sheki Wamfashije. Byakire data. Amina mufunguriye ko ni mwana wawe akiri ko niga bavugana nawe lontutumene controle de deriva sharabara kriva yasire ranseme Uwiteka arababwira ngo mfite aho mbafanye naho mbashyize. Yego. Niko Nyiringabo Amashyi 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 amashyi. ati nimureke babatwenye ati ariko ndi Uwiteka uri kumwe nawe. Hari Nyiringabo arababwira ngo nje kubabera amaso kandi mbabereye ku rugamba. Ati yita Imana we lontutumene controle de deriva iransemene chance Nibera kubwira ngo ibuka aho nagukuye kandi ibuke naho iransemene controle de deriva iransemene shayine. Ati dore yawe benshi baracyakwitiranyi ati ariko ni umugaba ku rugamba. Ati kandi ni intwari mu ntambara yewe. Ramtutumeni controle de deriva iransemene shayine. Ati hari byinshi nahinduye mu rugo rwawe. Otokeri y'abajyane ni mora grive de sayini shayine. Arabara kirva yasire ransemene shayine. Uwiteka arakubwira ngo uragusiga igikundiro cyane. Utarabara meni ya gorore de deriva iransemene shansoma. Nyiringa arakubwira ngo icyo kikuruhije kandi kikugoye. Uwiteka arakubwira ngo ndiyisiye kandi ndatambuka. Kandi undebeshe amaso yawe y'umubiri. Amina ati n'ay'umutima. Ati niko Nyiringa bavugana nawe. Ati kandi imisozi izahuye. Otokeri y'abanyane ni mora grive de sayini sayini goma arabara kirva yasire ransemene. Ati ntabwo nzabishyira mu gihe. Yego bifite ku karubanda. Rasemeni controle de tiribaye. Utakara baba meniyanse. Kidrere sansama meniya kwara bapayi. Uwiteka arakubwira ngo nzabishyira ku mugaragaro. Buri wese abibone. Rantutumeni controle de tiribo. Ayransemeni sansama meniya kwara bapayi. Uwiteka arakubwira ngo nzabemeza. Kandi nzabemeza. Otokiriye bayane mora grive de sayini shayini. Harababa meniyanse kidrere sansama meniya kwara bapayi. Uwiteka arababwira ngo ngiye kubatereza imisozi. Kandi Nyiringa arababwira ngo aho mutazi muzahashyira. Rantutumeni controle de tiribo. Amina! Amina! Rantutumeni yanse. Sansama meniya kwara bapayi. Utakayaba ya chance. Uwiteka arababwira ngo yemwe nzabambika amakote. Osoperi ameni ya gorore de tiribayi. Iransameni sansama meniya kwara bapa. Amina. Nijoro arababwira ngo ni ukuri namuvanye bizabatangaza. Amina. Rantutumeni controle de tiribo. Sansama meniya kwara bapayi. Utarabara kiridrere bayimora. Harasasana mekiro isirere bapayi. Uwiteka arababwira ngo ninjye ugitanga ubwenge. Amen. Amen. Ransemene controle de iribo. Utarabara shayini gomaraza za washantu ya bayabiri. Komanda ya bayashanse. Mora kidrere bayimora. Anyina ransemene yanse. Ati mwana wanjye Manuel tokeri yabaya. Ayini ni mora gribe da sayini shayini gomara. Arabara kiraba yasire ransemene shanse. Nyiri yarakubwira ngo mwana wanjye. Ati humura. Ati ndakureba ndi mu ijuru ry'amahoro. Rotore ya meriya kurore de tiribo. Iransemene shayiri gomara barakiraba yasire ransemene. Ayisansema mene koraba paye. Ati nawe witegereza ukabona. Amina mina. Rantutumene contraire de tiribo. Ati nawe uri kugeza amaso. Atari ko nyine ngabara kubwira ngo ndi isi. Kandi Yego. Rasamene contraire de tiribo. Utaya bayashayene. Hara barakiriba. Aye maragrima gotaya. Ayine chance. Uwiteka arakubwira ngo amen. Amen. Mwana wanjye njya kukwamaza kuri uwo musozi utarabaramene yasimarakirima yasiraramopaye utakaya bayashanse. Amen. Nyir'ijoro arakubwira ngo abagufatiraga mu rwara. Amina toperi yashayine harabarakirima yasirarasemene. Amina. Uwiteka arakubwira ngo nje kukwemeza. Nyir'ijoro arakubwira ngo nje kukwemeza kandi ndakuzamuye. Kandi nyir'ijoro arakubwira ngo tokeri yamaya hayiriri baragiriba dasayine sansama. Ati mwana wanjye, ati mwana wanjye nditegereza nkabona. Ati ntabwo uzahera kuri uwo musozi. Ratutumene kontra de tiribo. Ayishayini gomara barakiruma yasire. Ati naho bagutengatenga. Ati ariko ndi Uwiteka. Ati kandi ndihagurukeye. Ati igihe gishize ntabwo aricyo gisigaye. Ko nukuri Imbaraga n'amavuta. Mora kira isirere wapaye utakaya bayashansama. Nibi yarakubwira ngo dore ndimwe ndihagurukira kandi nzaguhagurutsa kuri uwo musozi. Nyiribi yarakubwira ngo yewe ati nawe bagufata uko utari atari ko nyiringa barakubwira ngo imbere yanjye uri uw'igiciro. Kandi nyiribi yarakubwira ngo yewe tokeri yabaye ni mora gribe dotayini sansoma. Mbere yakora wapaye uzaba umwifuzwa kuri uwo musozi. Quanto periemene haine nigrive yestaye haine sansalamene yakora bapaye. Uwiteka arakubwira ngo yewe ratutumene ayi kontrola de kiribo nzakwambika urukweto utari wambara mwana wawe. Nasta kiriribo aye tutayine marakira isire ereba paye sansama mene kuwa hati yambarire kukunyagira yawe hati yambarire kukunyagira ndi kuyibuza yamagambira hari ubugamo hati yawe tese yamagamba gusa nivura ya mwisire kukunyagira atari ko nyine ngarakubura mu byo kwigukura. Amina. Ati yawe ati nzakugamisha. Ati yawe ati humura. Ati byose ndabizi. Ati niko nyir'ijoro ari kuvugana nawe. Amina. Ransemene controle de tiribo. Sharabara kabayesire ransemene chance. Haravumana miniyanse. Ati nakanwa k'Uwiteka kabivuze. Toperi ya shayine gome. Harabara kidire fayimora. Amina ransekide. Rere fayide tene chance. Uwiteka arakubwira ngo yewe ndakuvuganiye ndakugendera mu mahanga. Nibyo. Rotutumene controle de tiribo. Ayiransemene sani goma rabarakaba yasire ransemene. Uwiteka arakubwira ngo yewe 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 atuzagenda mu cyumba kigira ngo bibi. Mene yakora bapaye utayaba yasanse. Uwiteka arakubwira ngo nukuri nukuri ati nenyereje uruvuganye nawe. Amina ati ntabwo njya nivuguruza. Ati kandi yewe amina ati ntabwo uzagenda ku kinyabiziga. Ntabwo ari ikinyabiziga uzagenda yewe. Birutamo ikirere. Harabarakiriro bayideta shanse. Haravuvumana meni yasa sama meni bapayi. Uteke yine marakrayisire ranse meni shanse. Ati nditambuke ndiyiziye. Ati kandi Uwiteka arababwira ngo yemwe yemwe bwoko bwanjye. Ati rangwa muri mwe muri kubyumva. Amira ati igihe kizagira muzaterana mushime. Ati kuko ndi nyir'ibyo. Yego. Ati amahoro yanjye abane nawe mwizera. Amen. Turagushimiye Uwiteka. Umwana wawe aragabuye kandi aragabanukiwe, ongera umwuzuze imbaraga. Musabiye imbaraga n'amavuta ahacagatishirijwe, wongere umwuzurize, wuzuze ihembe rye kandi aho akuye usubize. Ureke itiyo akuyemo amazi yawe meza ayaha bwoko bwawe, wongere usubizemo ayandi agumye gusendera agaburire n'abandi. Tugushimiye inama n'imigambi utugiriye, tugushimiye byinshi utubwiye. Urakoze rero, tugushimiye ibirangiye, twetse n'ibiri imbere mu izina rya Yesu. Amen. Uracyakubatse mukunzi mwiza, urera kandi urakiranuka mu ijuru ry'amahoro. Aya masaha turi imbere yawe, dukomeje kukwereka iki gihugu waduhaye cy'umugisha. Yego. Turasenze rero Mana yacu, tubanje gushinganisha impande enye zacyo, iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo n'amajyaruguru. Yego. Rengera abayobozi bakirimo, ubahe ubwenge bwahishwe abanyabwenge. Uhereye kubo hasi kugera kubo hejuru, watubwiye uworoheje kugera kukomeye, yemerera uhere mu rwego rwo hasi, bahe ubwenge bwahishwe abanyabwenge, ugere kwa perezida wa repubulika, bahe ubwenge bwahishwe abanyabwenge. Uhere muri iki gihugu ugere ku mahanga, mu mahanga yose, uhere mu gihugu cy'u Rwanda ugere mu yandi mahanga yose, ubahe agakiza bamwe bakabuze ukabahemba, ndetse abamaze kubaturwa ubongere ubwenge, ariko ushoboze abayobozi bayobora neza, ushoboze wongere ubwenge ubahe inkomezi. Imana igira neza, hano ni Imana ikiranuka. Nyemera sengere Mana yacu ijambo ryawe, ijambo ryawe ryabayeho kuva na kera hose, niyo mpamvu dusenze kugira ngo iyo mitima igiye kubyakira ubanza wicishe bugufi, ubundi ijambo ryawe rishyirwe hejuru, uwo mwambika imbaraga n'amavuta. Tubyamaje twizeye mu izina rya Yesu Kristo wabambwe rimwe gusa. Amen. Yesu nashimwe. Ahimbazwe. Haleluya, haleluya. Amen. Niba utarwaye mvugira amen ariko. Niba Yesu Kristo yarakuzuye yongere. Amen. Amen. Yesu nashimwe cyane. Undi iyo uvuze amen umuzima aribwiriza akavuga ati ntabwo nibongere kushimira. Akamenya ko n'ibyari biri mu ishyamba bigomba kuvamo. Nk'uko yabivuze Yohana 15:7 ngo nimuba muri njye, ijambo ryanjye rikaba muri mwe. Musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Yesu nashimwe cyane. Abefeso 3:20 ngo ibasha gukora cyane kurutaho kwimbaga zacu. Haleluya. Haleluya. Vugira amena niba utarwaye ariko. Amen. Yimpera amashyi kugira kuko hari abacitse amaboko batabona uko bakomera Imana. Yimpera amashyi tuyishimire kuko tuyihe 10% cy'amashyi. Ayo ni special. Tuyongera yandi. 1 2 3. Erega iteye ubwoba. Yego. Imana ishimwe cyane. Amubazwe. Imana yacu umukozi w'umuhanga cyane. Wayivuga bwakira bugacya. Hano muri Yohana ibice 7 umurongo wa 37 yaravuze ngo tiziraba ngo imigezi y'amazi y'ubugingo. Yego. Arangiza agumya ahamagarira abantu ngo baze banywe ku mazi y'ubugingo. Bahishwe byinshi. Ntabwo baza amazi y'agakiza. Ntabwo baza amazi asobanura imbaraga z'umwuka wera tugomba gutunga muri. Haleluya. Amen. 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 Kuba twaraje gukambika ahadutakira igihugu ndetse n'ihe n'amahanga yose, ntabwo ari uko twasase. Nubwo benshi batubona ko twasase. Hari impamvu, hari icyo yagushigariye. Icyo ariko yigeze abitubwira muri Yesu aravuga ngo, aratubwira ngo Yemwe abibutse Uwiteka ntimukamuheme. Arongera aravuga ngo mushaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa, mumwambaze bigishoboka. Murahirwa mwebwe mwamaze kumumenya, umwami n'umukiza, mukamwakira, hari byinshi azabagezaho. Nubwo mwaba mugayitse ukisiga amavuta ntagufate, ariko ubwiza bw'Uwiteka bukuru. Ubwiza bw'Uwiteka bubariho, ariko uzajya ugenda bakubone ugenda nk'uko Sawuli yagiye gushikisha Samweli, bakubone mu bitugu gusa ugenda, ariko aho bagiye kukubika bagushyira bakubuye, basanga yaramaze kukwimura, aho bagushakiraga ntibahakubone, kuko uriho uruzitiro rw'Uwiteka, uriho antibare y'Uwiteka. Batubona tugenda, bakabona tugenda inyuma, bakabona tugenda, ariko imbere bakanje. Yego. Niyo mpamvu yavuze ngo nababikiye ubwiza bwanjye. Yego. Ariko imbere naho umutware wa nyir'ijambo yaravuze ngo nkunda abankunda kandi abashakana umwete bazamba. Aho ni mu migani. Arangira ngo nkunda abankunda kandi abashakana umwete bazamba. Yego. Niyo mpamvu ibiyereka ku manywa na nijoro. Tuvuze ijambo ryawe akira bugaca. Reka dusengere twongere dutakire amahanga yose, dutakire n'igihugu. Amateraniro yacu niturangiza gusenga, umuyobozi nawe aradusezerera adatinze. Turagushimiye Imana yacu, turaguhimbaje Imana ikomeye, Imana ifite imbaraga. Aya masaha Kristo mwiza murengezi w'igihugu, tukoretse igihugu cy'u Rwanda n'Abanyarwandakazi. Imana yacu tukoretse mu mahanga. Mbese iyo wisezerano kujya muri nicyo gihugu, mbese iyo wisezerano byiringiro by'umugisha, reka urinde abantu bawe, ubarinde indwara z'inzaduka. Izina rya Yesu, Hagarika! Kugira ngo byose ubihagarike, imiraba n'ibiyaga, ishyamba ry'abadayimoni, Rinda abizera cyane cyane bo mu ngendo. Rinda abayobozi b'u Rwanda, uhereye ku woroheje kugera ku ukomeye. Rinda amahanga yose uzenguruka hose ubarinde. Rinda ababyeyi muri rusange. Zenguruka hose. Rinda abapapa, abasore, inkumi ndetse n'abana batoya n'abasaza n'abakecuru. Abantu gukizwa bamenye ukuri nk'uko babivuze muri Yohana ibice 4, umurongo wa mbere. Uri Umusamariya uravuga ngo igihe cyawe kandi kirasohoye, basenga Data bo mu ijuru. Dusengera abo tuzi n'abo tutazi, abo twabona n'abo tutabona. Abo tuzi n'abo tutazi, abo bose bagirire neza, indwara z'inzaduka zose turagize ati Mwami, kora imirimo ibitangaza ubakize, kandi Uwiteka nyir'ingabo zose ukureho. Kandi turi gutaka cyane. Dusengeye umuyobozi w'ubwenge, ubongerere ubwenge, ubongerere ubuhanga, ubongerere ubumenyi, ubongerere gushishoza, ubongerere gukomera, ubongerere ubwenge bwahishwe abanyabwenge abandi badafite. Amen. Reka muyobozi aduhe amatangazo, duhe Imana amashyi menshi cyane. Umuyobozi aduhe amatangazo asigaye adusezere, tugende mu mwanya muto cyane, amasegonda. Arakoze umukozi w'Imana utugezaho ijambo ry'Imana. Barakoze namwe mumaze gushima Imana munasengera igihugu cyacu rusange. Rero turabashimiye namwe ubwitabire mwageze kugira ngo muze mu materaniro. Itangazo rya mbere rero ni uko tuzongera kubonana umunsi nk'uyu nguyu uri ku wa kane. Iteraniro tuzatangira saa 2, mukazaza muzindutse. Ikindi kandi ni ugutaha mugakomeza n'ubundi kuvuna abandi, ndetse mugerageza no kubabwira aho mwahahiye kugira ngo umubare uziyongere. Akaba rero kugira ngo tugere ku kanya keza ko gusoza, ariko tubashimira cyane, dushimira n'Imana yadushoboje muri uyu mwanya kubana nayo, kandi tukaba tugira ngo twongere twerekeze mu muryango aho twaturutse twese turi bazima, kandi tuzagaruke turi bazima. Imana itugire neza. Reka rero dutere ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo, urukundo rw'Imana, gusangira Umwuka Wera, kubana nawe iteka ryose. Amen. Mugendane n'Uwiteka. Amahoro y'Imana abane namwe. Kandi ntimuzakererwe, kandi gahunda muzayubahirize y'amateraniro y'ubutaha. Imana ibashoboze cyane. Nanjye reka dusigarane n'umuyobozi tugire ibyo twigaho gatoya, ahasigaye ibindi byo turagumya kureba, turebere hamwe iby'intama dushumbye cyangwa tuyoboye, turebe uburyo cy'Umwami Imana yajya adushoboza, tujye dufata umwihariko ndetse dusengere izi ntama, tunazibaze uko bimeze. Reka dutahe, yenda turabiganiraho mu rugo. Turaganiraho mu rugo.